Kamaro kubutunga bugorasi nibugurura kaje bukene gose buwe muri mitima yari yarabye bugakize mibiri ya munza ningwara. Akamaro kubutunga bugorasi nibugurura kaje bukene gose nibugururi yarigeze mu mitima nigide hajaritiwasi umunu ubwi mibereho igahinduka misha hashingwa umushinga wo kunezeza abandi. Nshuti bakunzi b'ibiganiro byacu, ibiganiro mutegurirwa kandi mukagezwaho n'abagorozi kuri chano yacu yivugurura n'ubugorozi, turabasuhuje mu izina rya Yesu Uwiteka bahire. Uyu ni umwanya mwiza tugiye kuganiramo ijambo ry'Imana, ijambo ritwubaka mu buryo bw'umubiri, mu buryo bw'ubwenge no mu buryo bw'umwuka ndetse no mu mico. Tubahaye ikaze rero mwese kugira ngo mubashe kubana natwe. Njyewe tugiye kubana muri aka kanya nitwa Niyoyita Denis, tukaba dufite insanganyamatsiko itubwira ngo akamaro k'ubutumwa bwiza. Niryo jambo tuganirira hamwe. Mbere y'uko tujya mbere rero, reka dusenge Imana. Turagushimye Data wa twese udukunda uri mu ijuru kiranuka, tugushimiye kugira neza kwawe kwinshi kwabanye natwe ukaturinda, kandi ukaba utuyeje mu mwanya tuganiramo ijambo ryawe n'abana bawe uhabwa icyubahiro. Tubabarira aho twacumuye, duha umwuka wera kugira ngo dutere kwihana kandi atwigishe ijambo ryawe akore mu mitima yacu, tubashe kuryumva no kuryumvira. Dusabye twizeye ngo abatwumva bose ubahane umugisha natwe muri iri jambo mu izina rya Yesu. Amen. Reka dukomeze rero mu nsanganyamatsiko yacu itubwira ngo umugambi w'ubutumwa bwiza. Birakwiriye kugira ngo abantu bizere ubutumwa bwiza ariko banazi umugambi wabwo. Yesu ubutumwa bwiza yarabuhanuye kandi yaranabubwirije avuga ati, kandi ubu butumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose kugira ngo ubu buhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izahera ko ize. Aho tuyisoma ni mu gitabo cya Matayo igice cyaho cya 24 ku murongo wa 14. Igihe Yohana umuhishuzi yari ari mu iyerekwa, nawe yabonye marayika aguruka aringanije ijuru, nk'uko tubisoma mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cyaho cya 14 ku murongo wa 6. Uyu marayika nawe yari afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose. Ijambo ry'Imana rigira riti, kandi nuko mbona marayika wundi aguruka aringanije ijuru afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose, ngo abubwire abari mu isi bo mu mahanga yose n'amoko yose n'indimi zose. Avuga ijwi rirenga ati, nimwubahe Imana muyihimbaze, kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Muramye iyaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Noneho birakwiriye kugira ngo tubashe kumenya umugambi w'ubutumwa bwiza bwabwirijwe na Yesu kandi akabuhanura ko buzongera kwisubiramo mbere y'uko agaruka. Umugambi w'ubutumwa bwiza bwahishuriwe Yohana kandi bugomba kubwirwa abari mu isi bo mu mahanga, amoko, imiryango, indimi, ndetse buri muntu wese akabwirizwa ubu butumwa ndetse no mu rurimi rwose ruvugwa ku isi. Dukwiye kumenya rero umugambi wabwo. Reka tubabwire yuko mbere yuko igihe umuntu yacumuraga, mbere igihe umuntu yaramaze gucumura, Imana yamuhaye itangazo ry'ubutumwa bwiza mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 3 ku murongo waho wa 15. Ijambo rivuga ngo, nzashyira urwango hagati yawe n'uyu mugore no hagati y'urubyaro rwawe n'urwe, ruzakumena umutwe nawe uzarukomeretsa agatsinsino. Burya bwari ubutumwa bwiza butangajwe. Urubyaro rwavugwaga rw'umugore ni Yesu, inzoka ni Satani. Nuko rero Yesu yagombaga kuza agatsinda Satani akamurwanya akamunesha. Noneho umunyabyaha kugira ngo amenye ubutumwa bwiza, nuko agomba kumenya Imana na Yesu, akamenya urukundo rw'Imana n'urukundo rwa Yesu, akamenya imbaraga y'Imana mu gakiza k'umuntu,
kandi agomba kumenya ko umuntu akimara gucumura yahereye ko yandura intege nke maze aba inshuti y'icyaha abura ubushobozi bwo kukikuramo. Ikindi ugomba kumenya kugira ngo ukenere ubutumwa bwiza umenye n'umugambi wabwo ni ukumenya Satani n'uburiganya bwe. Ni ukumenya ko Satani n'abamarayika be bahora bazerera hafi y'umubiri wawe, hafi y'intekerezo zawe kugira ngo bagukure ku Mana. Nicyo gituma ukeneye ubutumwa bwiza, kuko nta yindi nzira yatuma wongera kuba umuntu w'Imana ngo uzabone ubugingo buhoraho keretse wemeye ubutumwa bwiza. Muri iki kiganiro cyacu turibuze kwibanda kuri izi ngingo zikurikira. Iya mbere, ese ubutumwa bwiza ni iki? Iya kabiri, ese ubutumwa bwiza bumaze iki mu muntu? Gatatu, ubutumwa bwiza bumaze iki mu muryango? Kane, ubutumwa bwiza bumaze iki muri rubanda? Gatanu, ari nayo ngingo iheruka, ubutumwa bwiza bumaze iki ku buzima bwawe? Reka rero dukomeze kukurarika kugira ngo ubane natwe, kugira ngo aya mahirwe tubashe kuyakoresha neza. Ku ngingo ya mbere turibaza tuti, ese ubutumwa bwiza ni iki? Mu gitabo cy'Abaroma igice cyaho ni icya mbere, turasoma ku murongo waho Abaroma igice cya mbere. Reka dusome kuri uyu murongo wa 16 twumve uko ijambo ry'Imana ritubwira kuri iyi ngingo itubwira ngo mbese ubutumwa bwiza ni iki. Abaroma igice ni icya mbere umurongo wa 16 haratubwiye hati, erega ubutumwa bwiza ntibunkoza isoni, kuko ari imbaraga y'Imana ihesha uwizeye wese gukizwa, uhereye ku Muyuda ukagera ku Mugiriki, kuko ari muri bwo gukiranuka kuva ku Mana guhishurirwa. Ubutumwa bwiza ni imbaraga y'Imana ihesha umuntu wizera Yesu Kristo umwana w'Imana, ihesha umuntu wihana kwemera gukizwa kandi akemerwa imbere y'Imana. Noneho ubutumwa bwiza ni imbaraga y'Imana ihesha umuntu gukizwa, agakira ibyaha, agakira intimba, agakira akababaro, agakira amahoro make, maze akava mu gukiranirwa akajya mu gukiranuka. Iyo mbaraga y'Imana yahishuriwe muri Yesu umwana w'Imana. Nanone Yesu niwe butumwa bwiza ku munyabyaha, kuko igitambo cye ari cyo nkuru nziza yageze ku munyabyaha akimara gucumura. Yesu wenyine niwe ushobora kubatura umunyabyaha mu ngoyi y'icyaha. Izo ngoyi z'icyaha nizi zikurikira: n'irari ry'umubiri, n'ibyifuzo byanduye, n'imigambi mibisha, n'ubwibone. Ibyo byose bijya bitera umuntu kwimura Imana. Yesu rero we butumwa bwiza niwe wabasha kukubatura kuri ibi ngibi. Ijambo ry'Imana rikubiyemo ubutumwa bwiza, rimeze nk'inkota ityaye amugi yombi. Iyo ryigishijwe mu kwera kwaryo kose ryahuranya umutima w'umunyabyaha, maze agasanga ari uwo kurimbuka, maze inkuru nziza kuri uwo munyabyaha wizinutswe ni iyimubwira ngo ibyaha byawe urabibabariwe. Ni isezerano ryo gukira ndetse no gutsinda icyaha. Iryo naryo ni isezerano ry'ubutumwa bwiza. Nanone ni ibyiringiro by'ubugingo buhoraho. Ndagira ngo ibi twongere tubisubiremo ubyumve neza. Ubutumwa bwiza ku munyabyaha wamaze kumenya ibyaha bye, wamaze kumenya ubwibone bwe, wamaze kumenya irari ribi rye, wamaze kumenya uburyo yatandukanye n'Imana, wamaze kumenya iteka cirirwaho ry'ibyaha, ubutumwa bwiza ni inkuru iva kuri Yesu ibwira umunyabyaha ngo erega ibyaha byawe urabibabariwe. Ni inkuru nziza isezeranira umunyabyaha gukira icyaha ndetse no kugitsinda, akambikwa imbaraga, agakizwa kandi agahanagurwaho ibyaha, yarangiza akambikwa imbaraga itsinda icyaha. Nanone ni ibyiringiro by'ubugingo buhoraho. Yohana 3 umurongo ni wa 16, kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Muri make, ubutumwa bwiza bwereka umunyabyaha wihebye uburuhukiro nyakuri yuko ari muri Yesu, bukamuhesha amahoro n'ihumure ryo mu mutima biboneka muri Yesu. Yesu akabibuye rikomeza imfuruka z'inyubako yo kwizera,
ubwo abakwiriye kwizera Yesu ukiza abanyabyaha. Maze iyo nyubako igakumira umuvumba w'ingorane z'umubiri n'ibyongorero by'umwanzi, ndetse n'umuraba w'ibigeragezo n'ibirangaza byo mu isi, kugira ngo bidahitana uwo munyabyaha. Maze umunyabyaha agatera hejuru avuga ati, nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Abafilipi igice cya kane ku murongo wa 13. Nicyo cyatumye Yesu avuga ati, umwuka w'Uwiteka ari kuri njye, nicyo cyatumye ansigira kugira ngo mbwirize abakene ubutumwa bwiza. Yantumye kumenyesha imbohe ko zibohorwa, n'impumyi ko zihumuka, no kubohora ibisenzegere, no kumenyesha abantu iby'umwaka umwami agiriyemo imbabazi. Ibyo tubisoma muri Luka igice cya kane umurongo wa 18 ndetse n'umurongo wa 19. Ngubwo rero ubutumwa bwiza icyaricyo. Ubu butumwa bwiza rero bujya bugira akamaro kubwakiriye muri we ubwe, ubwo ni mu mutima we. Kabiri ni mu muryango we, ndetse mu bavandimwe, abaturanyi nabo mukorana. Ariko ubutumwa bwiza bugira n'akamaro k'ubuzima bwawe. Noneho reka turebe kuri iyi ngingo ya kabiri itubwira ngo ni akamaro k'ubutumwa bwiza mu muntu. Mu mutima wawe ubutumwa bwiza buhamara iki? Nk'uko twabisomye mu gitabo cy'Abaroma igice cya mbere umurongo wa 16 kugeza 17, erega ubutumwa bwiza ntibukoze isoni, kuko ari imbaraga y'Imana ihisha uwizeye wese gukizwa, uhereye ku Muyuda ukagera ku Mugiriki, kuko arimo guhishurirwa kw'Imana kugaragarira. Uwakiriye ubutumwa bwiza akabyarwa ubwa kabiri, uhereye ubwo umuntu wa kera arapfa akagira imibereho mishya. Ibyo tubisoma mu gitabo cy'urwandiko rwa kabiri rw'Abakorinto igice cyaho ni cya 5, turango waho wa 17. Ahatubwira hati, umuntu wese yari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya, ibya kera biba bishize, dore byose biba bihindutse bishya. Ariko ibyo byose bituruka ku Mana yiyunze natwe ku bwa Kristo, ikaduha umurimo wo kuyunga n'abandi. Kuko muri Kristo ari mu Imana yiyungiye n'abari mu isi, ntiyaba ikibabaraho ibicumuro byabo, kandi noneho yatubikije ijambo ry'umwuzu. Iyo ubutumwa bwiza bugeze mu muntu bukaba bumaze kugira icyicaro mu mutima, uyu muntu akaba amaze guhabwa imbaraga y'umwuka wera, akaba amaze kubabarirwa ibyaha bye, ubwo gukiranirwa kwe kurahanagurwa. Nk'uko tubisoma mu gitabo cya Zekariya igice cya 3 ku murongo wa 3, aho Yosuwa yari ahagaze imbere ya marayika ngo Satani ari iburyo bwe ngo amurege, kandi yambaye imyenda yuzuye ibizinga, yari afite imibereho y'ibyaha. Ariko nuko Kristo marayika w'Imana aravuga ati, dore ngukuyeho gukiranirwa kwawe. Maze amwambura ya myenda y'ibizinga. Ubutumwa bwiza rero iyo bugeze ku muntu bumukiza ibyaha, iyo bugeze ku muntu bucecekesha ibirego bya Satani, maze bukagukiza gucirwaho iteka, maze noneho ukabyarwa ubwa kabiri, ukabicyari mu igishya. Ijambo ry'Imana ritubwira yuko noneho umuntu agira imibereho mishya, ibibi yakundaga akabyangura unuka. Ibyo bibi ni bibikurikira ni n'ubusinzi, n'ubusambo, n'amahane, n'ubusambanyi, n'ubugome, n'umujinya, n'ibinyoma, ubujura, kwirarira, amacakubiri, ubwicanyi, uburakari ndetse n'ibindi. Ibi bibi byose n'ibindi wenda tutavuze, umuntu yakundaga, umuntu yajyaga yimakaza, umuntu yajyaga ashyira imbere, ibi bibi umuntu yajyaga ararikira, ibi bibi umuntu yajyaga arwanirira, ibi bibi umuntu yajyaga arengera, ibi bibi umuntu yajyaga agambirira gukora, arabireka, maze noneho agahinduka icyaremwe gishya. Maze ibyiza yangaga noneho akabikunda. Nko gusenga ntiyabikundaga, ariko ubu noneho aba umuntu usenga. Urukundo rwa kivandimwe yajyaga agira urwango, none agiye kubisimbuza urukundo rwa kivandimwe. Yajyaga arobanura ku butoni, none abishimbuje kutarobanura ku butoni. Abantu bose akamenya ko baremwe n'Imana, agafasha buri wese umukeneyeho ubufasha, kandi akunganira buri wese, akarenganura buri wese urengana, atitaye kuba muzi cyangwa atamuzi. Nanone uyu muntu agira imbabazi, yajyaga atababarira, ariko ubu agiye kujya agira imbabazi, agiye kujya agira impuhwe, agiye kujya yumva nawe ababariye abantu, noneho agakunda ukuri, akanga ibinyoma. Uyu muntu kandi ajya ashobora kwitangira abandi,
mu kimbo cyo kwihugiraho none hakemera hakagira ibimuvaho akemera akababazwa kubwo kwitangira abandi yiga ijambo ry'Imana atakundaga kwiga maze akarushaho noneho kurikunda kandi akaryiga aba umunyakuri akareka ibinyoma akunda kwihanganira abanyangeso abanyantege nke mu kimbo cyo kubahutaza none hakabihanganira akababera ubufasha akunda n'abamwanga kandi akaba umwiringirwa maze noneho akabinyangamugayo ibi byose tubisoma mu gitabo cy'Abagalatiya igice cya gatanu umurongo wa 22 ahatubwira ngo noneho imbuto z'umwuka ni urukundo na mahoro ubwo abana n'abandi amahoro ntiyongera kubavurunga ntiyongera kubatesha umutwe akagira kwihangana akagira umunezero ntahora ari umunyaburakari ntahora ari umunyamujinya ntahora yihebye ntahora yiganyira ahubwo akagira umunezero uyu muntu aba umugwaneza ku buryo n'abamuhemukiye abababarira ku buryo n'abamugiriye n'aba bagirira neza kandi akaba umugira neza maze noneho uyu muntu aririnda kandi akabasha gukora ibyiza ngako akamaro k'ubutumwa bwiza iyo buramutse bugeze mu muntu iyo bugeze mu mutima bukaguhindura uhinduka icyaremwe gishya ku ngingo ya gatatu y'ikiganiro cyacu nakamaro k'ubutumwa bwiza mu muryango iyo ubutumwa bwiza bugeze mu mugabo bukagera mu mugore bukagera mu bana iwabo hahinduka ijuru rito umugabo amenya gushakira abe umunezero akabakenura mu by'umwuka ndetse no mu mubiri ntiyigira kiryana mu rugo kandi ntago abacura ntabwo yakwimara inyota ntabwo yakwimara inzara atazirikanya be ntabwo abayoboza igitugu umugabo mwiza aba isoko y'umunezeriwe akaba umutware w'umuryango kandi akaba umutambyi wabo rugo rwe akaba umujyana musumba abandi akaba inshuti magara y'abamukomokaho n'inyangamugayo idashobora guhemukira no guca inyuma uwo bashakanye Abefeso 5 umurongo waho wa 28 kugeza 29 ukunda umugore we aba yikunda kuko nta wakwanga umubiri we ahubwo yawugaburira akawukuyakuya nkuko Kristo abigirira itorero noneho kubera yuko atashobora guca inyuma uwo bashakanye ntiyamuharika ntiyasambana ntiyamunegura ntiyamugaya ntiyakwicuza kuba yaramuhisemo ahubwo asohoza ijambo riri mu gitabo cy'imigani 5 umurongo wa 15 ushoboye uzasoma ugeze kwa 20 haratubwiye ngo ujye unywa amazi y'iriba ryawe amazi ava mu isoko wifukuriye wishimire umugore wo mu busore bwawe uko uyu mugabo iyo ubutumwa bwiza bumugezemo niko abera umudamu iyo ubutumwa bwiza bugeze mu mugore bumutera gukorera umuryango w'ibyiza anezerewe akagandukira umugabo we bivuze ngo nukumwumvira bikunze atari ugutinya guharikwa atari ugutinya gukubitwa atari ugutinya gutukwa ahubwo akabikomora ku rukundo kuko azi yuko umugabo we yamuhisemo atambutse kuri benshi noneho uyu mugore mwiza wakiriye ubutumwa bwiza abera umugabo we umujyanama n'umucungamari ukiranuka w'umutungo w'umuryango yakira abashyitsi kandi akagirira impuhwe abakene kuvugwa neza n'abashyitsi ndetse n'abaturanyi niryo kamba yambika umugabo we ndetse n'umuryango we azikurera neza abana be kandi akajya abagira inama uyu mugore wakiye ubutumwa bwiza ntagagira inyota y'ibigezweho ngo bimutere gusaba umugabo we ibyo adashoboye kandi ntabwo yakwiyandarika ntago wasanga ari umusinzi ntiwasanga ari umusambanyi ntiwamusanga mu binegu ntiwamusanga mu mazimwe ntiwamusanga mu bidakwiriye ahubwo yirinda kwiyandarika uyu mugore wakiye ubutumwa bwiza agira ikinyabupfura akirinda amazimwe n'amahomvu akosora umugabo watamwandagaje noneho iyo ubutumwa bwiza bugeze kubana baba nk'uduti twa Elayo muri urwo rugo maze bakaba umuti wo kuvura ababyeyi babo bakabishema n'umunezero mu muryango abana bakiriye ubutumwa bwiza bamenya agaciro k'ababyeyi babo bakabitaho bakabahumuriza sabanebwe ahubwo bafatanya imitwaro y'ubuzima n'abababyaye bashyigikiza umuryango wabo gahunda ntago ari abanyakajagari ntago ari intumva ahubwo bashyigikiza umuryango gahunda bagashyigikiza gukomezanya n'umunezero iyo basohotse bavuga aho bagiye bakavuga ikibajyanye
bakavuga n'igihe bateganya kugarukira, maze umwanzuro bakawuharira ababyeyi bitewe n'uko abo bana atari ibyigenge. Iyo bagarutse babimenyesha ababyeyi babo kugira ngo babamare impungenge. Ntibasabisha ibintu amarira no kwivumbura, kandi aba bana bamenya kwita ku bikoresho neza. Noneho aba nabo ni abana baba bakiye ubutumwa bwiza. Urugo rufite abana bakiye ubutumwa bwiza, urugo rufite umugabo wakiye ubutumwa bwiza, mu by'ukuri urwo rugo rubasha guhinduka ijuru rito. Akamaro k'ubutumwa bwiza ni ryo jambo tuganira. Ku ngingo ya kane, ni akamaro k'ubutumwa bwiza muri rubanda. Reka mbabwire yuko ubutumwa bwiza nibwo mbaraga ituma amategeko mboneza mubano agira akamaro mu bantu. Kuko ijambo ry'Imana mu gitabo cya Matayo igice cya 7 umurongo wa 12 aratubwira ngo nuko ibyo mushaka ko abantu babagirira byose muba ari byo mubagirira namwe, kuko ayo niyo mategeko n'ibyahanuwe. Iyo umuntu yakiye ubutumwa bwiza amenya kubana n'abantu mu mahoro. Mu gitabo cy'Abaheburayo igice cya 12 umurongo wa 14 mugira umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwezwa. Uyu muntu aba umukiranutsi akabinyangamugayo. Ntago yariganya abaturanyi be, ntiyababeshya ntiyababeshyera, nondeho ababera abana nabo mu mahoro. Uyu muntu yemera kugira ibyo yigomwa kugira ngo byunganire abaturanyi be bataramukanya amahirwe nkaye. Uyu muntu nanone abasha kwihanganira abanyantege nke mu baturanyi be, abamuhemukiye, akabababarira kandi akirinda kubangamira abandi. Iyo yakiye ubutumwa bwiza nabwo bibasha kumugirira inyungu nziza mu muryango. Muri Petero wa mbere igice ni cya gatatu, urwa mbere rwa Petero igice cya gatatu, ubutumwa bwiza muri rubanda umva icyo bumaze. Nkuko umurongo ni uwa 10 haranditse ngo, nkuko byanditswe ngo, ushaka gukunda ubugingo no kubona iminsi myiza aburuze ururimi rwe rutavuga ikibi n'iminwa itavuga iby'uburiganya. Iyo umuntu yakiye ubutumwa bwiza ntago anigura abaturanyi, ntago bavugaho iby'uburiganya, ntago abavuma, ahubwo avuga ibyiza. Noneho abuze ururimi rwe rutavuga ikibi n'iminwa ye ntivuga iby'uburiganya, azibukira ibibi agakora ibyiza, ashaka amahoro mu baturanyi be ayakurikire kugira ngo ayashyikire. Noneho ubwo ni ubutumwa bwiza mu mibanire y'abantu n'abandi muri rubanda. Ku ngingo isoza, ni akamaro k'ubutumwa bwiza mu buzima bwawe. Ubuzima bwawe nabwo bukeneye ubutumwa bwiza, kuko icyaha igihe cyazaga ntabwo cyangirije ubwenge gusa, ntabwo cyangirije imico gusa, ntabwo cyakuyeho ikinyabupfura gusa, ahubwo cyangirije n'umubiri, kirawusiga igingiza, kiwutera kurwara, kiwutera kwangirika. Ubutumwa bwiza bukiza umutima icyaha, bukakiza umubiri indwara. Niyo mpamvu bwigisha uburyo bwiza bwo kwitungira amagara mazima no kuzibukira ibyangiriza umubiri, kuko indwara zikomoka aha hakurikira: aha mbere ni ku cyaha, aha kabiri ni ku kurya no kukunywa nabi, aha gatatu ni ku ngeso mbi, aha kane ni ku mwanda, aha gatanu ni ukurya iby'Imana itageneye umubiri, aha gatandatu ni uguhuriza ibyo kurya bitavangwa ku igaburo rimwe, urugero nko guhuza ibinyamavuta byinshi ku igaburo rimwe, urugero nko guhuriza imboga n'imbuto hamwe, nanone kurya ukarenza urugero nabyo byaba intandaro y'ibyaha y'indwara. Kutagira gahunda ihamye yo kurya nabyo byaba intandaro y'indwara. Gukora nturuhuke nabyo byaba intandaro y'indwara. Kuruhuka utakoze ibyitwa ubunebwe, aho umuntu yigwa mu buriri akavamo agiye kurya, akamara kurya ajya muri dushe, akava muri dushe ajya kuryama, mbese ugasanga ubunebwe bwaramurembeje, ibyo nabyo bitera indwara. Gukora cyane kandi ushonje, ibyo nabyo bitera indwara. Gukora nturi ibyo kurya bikwiranye n'uwo murimo ukora, ibyo nabyo byatera indwara. Ishyari n'agahinda nabyo byatera indwara. Kuba abagenzi bawe hari ibyo bagezeho utarageraho, hari ibyo batsinze utabitsinze, hari amahirwe baramukanye utayagize, maze nawe bikakurya mu nda ukarara udasinziriye, iryo shyari naryo ryagutera uburwayi. Guhangayika nabyo byagutera uburwayi, wenda bitewe no kubaho utishimiwe, gutinya gutsindwa ikizame, gutinya kwirukanwa ku kazi, gutinya kubika ibanga rikamenyekana, gutinya gukora ibibi ukabihisha ariko bikanga bikamenyekana, mbese guhangayika nako gushobora gutuma umuntu agira uburwayi. Ibyo nabyo dukwiriye kubimenya. Ayo ni amarembo indwara zinyuriramo zidusahura ubuzima. Mbese waba uzi inkomoko y'amavunane yawe?
ntiwa mbese ntiwari ntiwaruzi inkomoko y'indwara z'injyana muntu ziriho waba uhora utaka umutwe waba uhorana ikizungera no kudasinzira neza waba udafata mu mutwe waba ukunda kwibagirwa iyo hagize ikikubabaza uhurwa ibyo kurwa cyangwa ibyo kurya cyangwa ukananuka cyangwa se ukaruka mbese urarya ntiwitume ntiwitume neza amara yawe ahorama intambara hagahorama ibijorora mbese uhorana inzara kandi wariye bitewe n'umunaniro mwinshi wo mugifu mbese urarya ntibikuvemo kuko umwijima wawe wananiwe kunogereza amavuta mbese umutima wawe utera wiruka mbese uhora ucitse umugongo bitewe n'umunyu mwinshi uri mu maraso nimba ibibazo bigira umuti wabyo ni ukwakira ubutumwa bwiza mwene data nawe mushiki wanjye imana yaraguteganirije ikuzengurutsa ibyakugirira akamaro reka nkubwire yuko ibintu bishobora korohereza umutima wawe bikorohereza amara bikorohereza umwijima wawe n'izindi ngingo zo mu mubiri ushobora gufata imineke umuneke umwe ushobora gufata umuneke ugafata inzabibu ugafata inkeri ugafata pome ugafata amaronji ngizi imbuto zagenewe gukoresha neza umutima wawe zagenewe gukoresha neza amara yawe zagenewe gukoresha neza umwijima wawe ni mineke ni nzabibu ni inkeri ni pome ndetse n'amaronji ubwo rero ushobora kubirya ubihinduranya nabyo bikagufasha none se waba ukeneye ibintu byakuvura umwijima umutima impyiko ndetse n'imitsi ndetse namara n'ibibyimba uzakoresha amavuta ya soya amavuta y'ibihwagari amavuta ya yerayo maze ibi bintu ntibibyubuhisha kandi bikuru rugimbu rwa cholesterol mu maraso maze bikakuvura umwijima bikakuvura umutima bikakuvura impyiko bikakuvura imitsi bikakuvura amara bikakuvura ibibyimba maze ibi bintu kandi bikongera n'imbaraga zo kororoka ntago yose wayakoreshereza rimwe ahubwo wajye yahinduranya kandi byiza nk'amavuta y'ibihwagari naya yerayo byaba byiza yakoresheje kuri salade none se waba ukeneye ibintu bishobora kugutera kwibuka bigatunganya uruhu rwawe bikuba ku bwonko bwawe kandi bikagutera gushinyiriza ugeze mu yabagabo bigatunganya amara yawe neza fata ibinyampeke nk'ingano amasaka uburo umuceri ibigori ubirye bitatunganirijwe mu nganda ibi bintu bizatunganya amara yawe bizubaka ubwonko bwawe bizatunganya uruhu rwawe bizagutera kwibuka kandi igihe uzaba ugeze mu bibazo bizagutera gushinyiriza birashoboka yuko waba ukeneye ibintu bishobora kugufasha igihe ukeneye kugira gufasha amagufwa yawe amaso yawe igikuriro cy'abana bawe ibibazo ugira by'umugongo ibibazo ugira by'uruhu indwara y'igicuri impyiko ndetse n'ibindi koresha ibi bintu bikurikira imboga rwatsi nka karoti epinari persile umushogoro w'ibishyimbo dodo inyanya igisura imbwija urudega sereri n'izindi mboga ngiyo imiti kabuhariwe yagufasha ku kibazo cy'amagufwa ngiyo imiti kabuhariwe yakuvura amaso ngiyo imiti kabuhariwe yafasha igikuriro cy'abana ngiyo imiti kabuhariwe yavura umugongo ikavura uruhu ikavura igicuri ikavura impyiko ubwo ku gicuri n'imitobe yayo ndetse n'ibindi ibyo byose bigomba kubanzirizwa na gahunda nziza yo kunywa amazi ubyutse nanone ukayanywa habura iminota 30 mbere ya buri gaburo kandi ukeneye nibura litiro imwe n'igice y'amazi buri munsi ubwo mu gitondo n'igice cya litiro mbere y'igaburo ry'amanywa n'igice cya litiro habura iminota 30 na mbere y'igaburo ry'umugoroba ku basaza ayo mazi akanyobwa mbere ya saa kumi kaba ariyo saha ya nyuma kugira ngo atabatera kwihagarika nijoro cyane bigatuma badasinzira maze ayo mazi nayo azakugirira umumaro jya wiyuhagira mbere yo kurya ntukajye wiyuhagira nyuma yo kurya kandi usinzire bihagije nijoro nibura amasaha 7 n'igice ku bakuze 8 n'igice ku bato jya wibwira ibyiza kandi ukunda abandi uzabona yuko ubutumwa bwiza ari imbaraga y'Imana ihesha uwizeye wese gukiza ihesha uwizeye wese gukizwa uhereye ku Muyuda
ukageza ku Mugiriki. Reka Imana idufashe kugira ngo twakire ubutumwa bwiza, butwereke inzira nziza, iduha amahoro mu mitima, iduha amahoro mu miryango, iduha amahoro muri rubanda no mu baturanyi n'abavandimwe, kandi iduha amahoro mu mibiri yacu. Imana ibidushoboze kandi biduhera ubuntu mu izina rya Yesu. Akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi ni bugorora kaje bukene rwose, buwe muri mitima yari yarabye, bugakize imibiri ya munda n'indwara. Akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi nivugurura kaje bukene rwose, nivugururiye rigeze mu mutima, nirigijahaje ryibasiye umuntu, ubwo imibereho igahinduka mishya, hashingwa umushinga wo kunezeza